muvandimwe uzwe gira roho mutagatifu n'ingabire ze zose umunsi w'icyumweru n'umunsi wa 70 mu masengesho dusabira isi tuhongerera ibyaha byacu n'iby'isi yose kandi ana ngidukirezo corona ana ngo babone ubugingo bw'iteka dusabira bagizwe ingaruka zo binyuranye n'ibi bihe kugira ngo babone tabazi ubuvunyi bw'Imana. Uyu munsi ijambo ry'Imana rya none tuzirikana ni ijambo ryiza cyane. Ushatse wazarigira intego y'ubuzima bwawe, waryubakiraho amagaro wawe, kuko ni ijambo dusoma umutwe wa 43, umurongo wa mbere. Ndasoma uwo murongo ngeze ku murongo wa kane. Ariko noneho uwo n'Uhoraho ubivuze, uwakuremye wowe Yakobo, uwaguhanze Isiraheli, agize ati: witinya kuko nakwicunguriye, uri uwanjye, na mu izina ryawe. Nuramukunyuze mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, ukanyura mu nzuzi ntuzarohama, nunyura rwagati mu muriro ntabwo uzashya, n'indimi zawo ntacyo zizagutwara. Uhoraho ndi Imana yawe fu wa Israheli umukiza wawe. Natanze Misiri ho inshungu yawe, Kushi na Seba ho ingura, bitewe n'agaciro gakomeye ufite mu maso yanjye. Uruwo nanjye nkaba ngukunda. Natanze abantu ho inshungu yawe, n'amahanga ho ingurane yawe, witinya kuko ndi kumwe nawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Mu buzima busanzwe iri jambo witinya, wigira ubwoba, rivugwa muri Bibiliya inshuro zingana n'iminsi y'umwaka wose. Nuko ko buri munsi utangirana n'iryo jambo Imana ivuze ngo witinya. Ndagira ngo natwe tujye twitoza kubwira umuntu uwo ari we wese tubona mu magorwa, tubona mu kibazo, uri mu kigeragezo, uri mu byago, witinya. Iryo jambo rirakomeye. Humura, komera. Imana iyo ibwiye umuntu iri jambo, nuko ibibona ibigutera ubwoba bihari, ibidutera ubwoba biriho, ibiduhagarikishije umutima biriho, ibyaduhungabanya, ibibazo dufite tudafitiye ibisubizo birahari, ibikomere twagize kubera amateka y'ubuzima twanyuzemo birahari, intambara turwana n'imbaraga z'umwijima, ibitero bya sekibi birahari.
intege nke zacu muri kamere yacu zirahari ariko aho hantu hose nyagasana arakubwiye ngo witinya iyo umuntu agusanze akakubwira ngo witinya ariko akigendera gusa birumvikana ariko urakomeza ukibaza tese yego arabimbwiye ariko se ibyo se biratuma amateka ahinduka Yakobo ajya avuga ngo hari abantu basanga umuntu ushonje bakamubwira ngo komera wote uryame neza usinze ifunguro cyangwa se ugasanga umuntu ababaye ngo ihangane ubwo se nta kindi kirenzeho none iratwigisha uyu munsi ikintu gikomeye cyane uruwanjye narakwihamagariye mu izina ryawe uruwanjye iki gihe iri jambo baryumva ndabikeneye urabikeneye ko haba ijwi rikubwira ngo uruwanjye kuko abantu basa n'abahuza hungabanijwe n'ibintu byinshi ku giti iki mu buzima busanzwe tujya tubona re famiye za dogita abana umwana akaba yararaho mukangaratete atazi uko bizagenda atibaza icyo yaje kuri iyi si kumara yajya kubona akabona umubyeyi uje n'urugwiro ndigize iryanjye ubuzima bwawe mbugize umutwaro wanjye ikigeragezo cyawe n'intambara zawe mbigize muri gahunda yanjye ku buryo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe ngo utarohama nunyura mu muriro nzaba ndi kumwe nawe ngo utagutwika ndetse nibizakubaho byose nzakwitangira nzakwigurana uyu munsi 70 imana muri aya masengesho kako umutima ni wa ujya mu kigwi cy'umuntu babaye mu kigwi cy'umuntu usanga umuntu mu kibazo cye ukamutakambira ku Mana wawe mutagatifu Tereza umwana Yesu baduhura umuntu yasomye mu kinyamakuru yari yaribye yari Brazil ntabwo yari yaremeye Imana ariko baza kubisoma aza kubisoma mu kinyamakuru ibinyamakuru kominote ye yazanaga asomamo uwo muntu uzicwa bashyiraho n'itariki azicirwa Tereza umwana Yesu ariyemeza ati ngiye umuntu muri batisimu ndashaka kugira nibura yari yarinjiye muri kamera akiri muto ariko aravuga ati ngiye nanjye gusaba Imana impe umwana mbyara muri batisimu atangira kumusabira atangira gukora ibikorwa byo kwigomwa byo kwitanga kugira ngo roho ye ihure n'Imana muri urwo rupfu mbese urupfu ntiruyishyikire burya dushobora gutesha sekibi sinzi niba mwarigeze kubibona na kera bajyaga bavuga ngo iyi impyisi zazaga kwiba abantu bakajya inyuma bagavuza induru bakayirukankana yageraga ubwoba ikarekura cyangwa n'inyamaswa iyo ari yo yose
mutere ubwoba shitani yidutere ubwoba muhagarare mukwemera muvuge muti Imana yaremye byawe nta bubasha byawe ntishobora nyaboneka binginze mwisenga muri byombi ngo nta wamenya ngo reka oya umuntu usenga arahagarara akatura rimwe na rimwe hari igihe abantu batari ko uyu muntu yisengikirije iki uyu muntu arabivugana umutima ushize amanga itinya ngo nubivuge nubirangize icyo ushaka wakoze cyiza kizaba cyagize umumaro wacyo nagira ngo rero uyu munsi muzane agatuntu wese mu maso y'Imana bitewe n'agaciro gakomeye ufite n'umwe ufite agaciro gasumba ukundi isi bagira ibyubahiro binyuranye bakavuga baturiya ni shefu uriya ni igihangange uriya ni bwana uriya ni hakaba n'abandi bajya hariya bakababaja bakabagaragu bakitwa mayibo bakitwa inzererezi bagahabwa amazina yose ariko nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye umutima w'umwinginzi ubona ni agaciro k'umuntu wese mu maso y'Imana ntabwo ari agaciro k'umuntu mu maso y'abandi bantu bitewe n'agaciro gakomeye ufite uwo ni uhoraho uri uwo kubahwa Tereza yaje gusabira wa muntu wari kunyongwa byatangaje abantu mu ijoro yararaye ari butangwemo bamusabye ikintu yifuza atumiza umusaraba wa Yesu Kristo mu gihe bari bagiye kumunyonga abwira Yesu ati muri iri joro ntegereje ihirwe nibyo kuko ngiye gupfa nziza ibyaha byanjye ariko iyi ni isaha y'agakiza kawe niyo mpamvu hano ijambo rivuga ngo natanze kushi na sebaho ingurane yawe kwigurana undi kwitangira undi ni ngombwa ko n'uwo witangiye abimenya icyo gihe yari ishimye cyane igihe babinditse mu kinyamakuru kandi nanone ubuhamya bw'uwo muntu guhinduka kwe ku munota we wa nyuma Tereza yari ishimye ati nguyu umwana wanjye wabatisimu mushobora kubyara roho nyinshi mushobora gucungura roho nyinshi mushobora gutakambira roho nyinshi zikabona ubugingo bw'Imana nubwo zitaba zarabonye ibyifuzo bya kamere zabo ku isi buri wese afite icyo abura akeneye ariko uyu munsi kubwiye ngo witinya kumwe nawe amen.